Mbifurize kugira ibihe byiza, mbifurize kugira impagarike n'ubugingo nshuti bakunze mugendana natwe, aho dugukiye mu Rwanda ari Amajyepfo, Amajyaruguru, Uburasirazuba, Uburengerazuba ndetse n'umujyi wa Kigali, mwese twizere ko mukomeje kugubwa neza cyane. Hanyuma rero dufite amakuru menshi atandukanye, aho tugiye guhera kuri iyi nkuru ivuga ko ubu tuvugana Kinisoro ndetse na RMTL bari mu muryango usohoka muri 155 AM Limited, inzu ifasha abahanzi ya 155 AM imaze iminsi nyine isohokamo amakuru y'ubwumvikane buke hagati y'ubuyobozi bwayo ndetse n'abayibarizwamo, hari nabyo bituma nyine bamwe batangiye gutegura inzira bayisohokamo. Mbere kandi amakuru y'igitangazamakuru igihe.com ifite ahamya ko muri aba basanzwe babarizwa muri 155 Kinisoro ndetse na RMT bamaze gufata icyemezo cyo gutandukana nayo, ahubwo ngo batari babitangaza ku mugaragaro. Amakuru kandi akurikira ubutumwa Kinisoro yashyize ku mbuga nkoranyambaga ze bifatwa nko kwibasira ubuyobozi bwa 155 AM ndetse abwibutsa ko na mbere yo gukorana nabo yarahari. Yavuze ati abenshi baje nyuma yanjye bamaze kubivamo ariko njye ndacyahari. Ibi natangiye kubikora nta muntu n'umwe uranyizereramo. Njye ndi umusirikare wahawe impano n'Imana. Ni amagambo yasohotse nyuma y'iminsi mike 155 AM isohoye itangazo ryari rigenewe itangazamakuru rihamya ko igiye kuvugurura urutonde rw'abahanzi ikorana nayo. Itangazo kandi ryagiye hanze nyuma y'uko hadutse amakuru nyine yavuga ko yuko RMT uri kugana ku musozo w'amasezerano atiteguye nyine kuyongera, ndetse kandi ko bikavugwa ko nyine ngo ubuyobozi bw'iyi sosiyete hari ibyo nyine bwaba bamwishyuza mbere y'uko batandukana nabo. Mu byavuzwe kandi harimo indirimbo zigera kuri 38 ngo yaba yarakoze adatanze amafaranga ndetse bumvikanye, bityo amakuru akaba yaravugaga ko RMTL yishyuzwa nibura miliyoni 25 z'amafaranga y'u Rwanda. Nubwo kandi ubuyobozi bwa 155 NM bwo butarera ngo bwemeze ayo makuru, ikizwi nuko RMTL usanzwe nyine buri gihangano akoze aba agomba gutanga 60% agasigana 40% byayinjiye. Hanyuma rero cyakora nubwo nyine yaba hari ibyo yishyuzwa, abari hafi ya RMTL nyine bahamya ko yiteguye kubyishyura, ariko ntakomeze gukorera muri 155 AM cyane ko nyine amasezerano ye nyine ari kugana ku musozo. Hanyuma kandi mu gihe RMTL na Kinisoro baba basezeye muri 155 AM, byari bisobanuye ko nyine hasigayemo Bruce Melody, Roskana ndetse na Compressor nyine utunganya indi rimbo. Ubwo reka dutegereze turebe niba abagabo baraza kuva muri 155. Hanyuma rero amakuru ndazi guhera ku murongo, murazi kwihangana mitekereza kuri iyi nkuru ivuga ko umubyeyi wa Neo Bosco uwo tuvugana yamaze gushyingurwa. Nyagasanya Yabanyanga n'uwitwa Ngayabanyanga Augustin, umubyeyi wa Neo Bosco uherutse kwitaba Imana ku itariki 23 Mata 2025, yashyinguwe mu gicamunsi cyo kuri 25 Mata 2025 mu irimbi rya Busanza. N'umuntu kandi witabiriwe n'abavandimwe ndetse n'inshuti z'umuryango. Uyu muhanzi nyine uri mu bubatse izina rikomeye mu muziki w'u Rwanda. Uyu muhango kandi wabimburiwe no gufata umubiri wa nyakwigendera mu bitaro wari uruhukiyemo, nakurikiraho gusezera kuri nyakwigendera mu rugo iwe mbere y'uko umubiri we ujyanwa mu irimbi rya Busasamana ngo ushyingurwe. Ni mu gihe kandi habinyujije ku mbuga nkoranyambaga akoresha, Neo Bosco yagize ati ukomeze kuruhukira mu mahoro mubyeyi, umunsi w'agahinda uba muremure kuruta umwaka w'ibyishimo. Umubyeyi wa Neo Bosco kandi heruka kugaragara mu bigendanye n'imyidagaduro mu mwaka wa 2022 ubwo yari yaherekeje nyine umuhungu we mu birori bya The Choice Awards, aho yegukanye The Best Male Artist, kikaba icya mbere cye. Icyo gihe kandi uyu mubyeyi yari yagaragaje nyine ko yishimiye intambwe umuhungu we yari yateye, ndetse abona gushimira buri wese wagize uruhare mu kugira ngo nyine uyu muhungu we Neo Bosco abe yagera ahageze aha ngaha. Uyu muhango ikindi nakubwira wo gushyingura papa wa Neo Bosco witabiriwe n'abantu batandukanye, harimo byamamare bitandukanye, harimo MIE cyangwa se Murindahabi Irene nyine nyiri MIE Empire, hakazamo Vestine, uyu Dorcas wa Vestine we nakomeje mbona amafoto, icyo turamenya no ko wenda na Vestine arahari, ariko we Dorcas we twamaze kuba amubona. Mu yandi makuru nkiri mu myidagaduro nuko Chris Easy hagiye kuba yataramira ahantu bita i Buraya.
nyuma yo gufata amashusho ndetse y'indirimbo Foromiana urimo na The Ben ndetse na Kevin Kade, Chris Easy yahise afata ndetse urutema ikirere yerekeza ku mugabane w'Uburayi agiye mu bitaramo ndetse bitandukanye. Ku itariki 24 Mata 2025 Chris Easy, Kevin Kade ndetse na The Ben biriwe nyine mu ifatwa ry'amashusho y'indirimbo yabo nshya biteguraga nyine gushyira hanze. Nyuma yaho Chris Easy nyine yahise yerekeza i Burayi afite ibitaramo nyine bibiri niyo azahuriramo na Joe Boy ku itariki 23 ukwezi kwa Mata 2025 no kuvuga uyu munsi. Nyuma y'igitaramo kandi azakorera mu mujyi wa Warsaw muri Pologne. Chris Easy kandi azahita yerekeza mu mujyi wa Lyon mu Bufaransa aho azataramira tariki ya 2 Gicurasi 2025 mbere yo kwerekeza muri Lille ku itariki 10 Gicurasi 2025. Promoter Frank Compson uri gufasha Chris Easy muri ibi bitaramo yabwiye igitangazamakuru igihe.com ko hari n'ibindi bishobora nyine kwiyongeraho kuko nyine hari abandi bo mu yindi mijyi nyine bari kuvugana. Chris Easy yeruka gutaramira i Burayi ku itariki 8 z'ukwezi kwa Werurwe 2025 mu gitaramo nyine yakoreye muri Sweden agihuramo na Spice Diana uri mu bagezweho muri Uganda. Abyitezwe kandi azava i Burayi ahita atangira imirimo yo kwamamaza indirimbo nshya aho urimo The Ben ndetse na Kevin Kade hanze iyi minsi nyine ya vuba aha ngaha. Ubwo nabyo nibitegereje kureba ngo turebe ese bizarangira gute. Hanyuma rero komitekereza ku nkuru zo hanze y'u Rwanda njya nkubwira ko tuvugana ngo Ukraine ishobora kwemera guhara uduce twayo kugira ngo nyine haboneke amahoro hagati yayo ndetse n'Uburusiya. Uti bimeze bite rero? No kuvuga ngo umuyobozi w'umujyi wa Kiev yitwa Vitali Klitschko yatangaje ko Ukraine ishobora gutanga igice cy'ubutaka bwayo igihe gito ndetse kandi mu rwego rwo kongera kugera ku masezerano y'amahoro ndetse n'igihugu cy'Uburusiya, mu gihe kandi perezida wa Amerika Donald Trump hakomeje kotsa igitutu kuri Ukraine ayisaba kwemera ibyo yise impinduka ku butaka. Kuri ubu umuyobozi w'umujyi wa Kiev yitwa Vitali Klitschko ndetse yatangaje itangazamakuru BBC ko nyine gutanga igice cy'ubutaka ari kimwe mu byagarura amahoro. Avuze ati kimwe mu byashoboka ni ugutanga ubutaka, ntabwo ari ubutabera, ariko ku bw'amahoro nibura igihe gito bishobora kuba igisubizo by'agateganyo. Uyu muyobozi wa Kiev kandi yavuze ko abanya-Ukraine batazigera bemera ubukoloni bw'Uburusiya uko byagenda kose. Yongeraho kandi ntacyo Perezida Zelensky ngo aramuganiriza ku bigendanye n'amasezerano y'amahoro. Ati Perezida Zelensky abikora ku giti cye, si inshingano yanjye. Nimwe kandi bibaye nyuma y'amasaha make habayeho igitero nyine gikomeye cya misile ndetse z'indege zitagira abapiloti cyangwa drone cyagabwe ku Burusiya kuri Kiev kigahitana abantu 12 mu gihe abandi barenga 80 bakomeretse. Nubwo mbere kandi umwe mu bayobozi bakomeye ba Ukraine agaragaje gutanga ubutaka nk'igice cy'amasezerano y'amahoro bishobora kujya komeza ibiganiro nyine ubwo avuga ko ari inzira y'agateganyo. Gusa ni mu gihe kandi yongeraho ko ibibazo bikomeje nk'ibi nyine bikomeye nk'ibi bitagombye kujya bivugirwa imbere ya kamera. Avuga ko uburyo Zelensky na Trump bagaragaje ukutumvikana kwabo ku mugaragaro mu kwezi kwa Gashyantare bidakwiriye. Ndakumenyesha kandi ibyo bikomeje kuba mu gihe n'undi umuyobozi ukomeye ku munsi w'ejo muri Ukraine ndetse kandi yamaze kuba yakicwa n'igitero cyagabwe ku ngabo ziwe. Ndetse kandi ni mu gihe kandi ubu tuvugana umugabo bita nyakubahwa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump akomeje gutangaza ko ngo ikintu yiteguye nta kindi uretse gusa kuba yabwira Ukraine kuba yakemera kujya mu biganiro n'Uburusiya. Ndetse kandi Amerika niyo ngo ya supportinga Ukraine buryo igihe gusa yemeye kuba yagirana nayo amasezerano ku bigendanye no gukoresha umutungo kamere wo muri Ukraine. Umutungo kamere ni uwuhe? Harimo amabuye y'agaciro ibyo birimo ubwo ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikayigira ububasha no kuyikoresha. Ibyo ngibyo kandi byabaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Ukraine cyangwa se iyo support Amerika ishaka kuri Ukraine copy paste niko byaje gusa no kuri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Murabizi ko Tshisekedi yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ajya kubwira nyakubahwa perezida w'igihugu cya Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Donald Trump avuga ati nanjye I want your support to M23, ndashaka support yawe cyangwa se ndashaka ubufasha bwawe bwamfasha kugira ngo ndebe ko natsinda umutwe M23. Ibyo ntibyarangira kubera ko yahise avuga ngo namwe copy paste na Ukraine mufite amabuye y'agaciro, mufite ibikorwa bitandukanye. Ati nta kuntu ibyo ngibyo byakoreshwa cyangwa se nta kuntu twabikoresha hanyuma twamara kubikoresha bikaba as like channel yo kuba
nabahereza abasirikare namwe nkakoresha umutungo kamere wanyu. Mbese ubwo ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo ishaka kugirana amasezerano n'igihugu cya RDC mu bigendanye no gukoresha umutungo kamere kugira ngo ibohereze abasirikare. Ubwo ni ngo Congo na Amerika bakagirana amasezerano, amabuye y'agaciro akajya acukurwa mu gihugu cya Congo akajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni ibintu abantu benshi bakomeje batanga komenti, bamwe bavuga bati Tshisekedi yagurisha igihugu, abandi bati Tshisekedi kuyobora igihugu yaramunaniye. Ari nabwo Kabila yaje kurangira umunsi ari mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Reka rero mbashimire cyane inshuti bakunze mugenda babana natwe, amakuru aracyakomeje gatanu kuri gatanu. Ikinanze kuri ibyo no kuyaga ngo live so much, amakuru akomeza bagera kuri Trend Nova TV. Abakandi subscribe, thank you very much. Abatarikana namwe muyikanda kugira ngo tujyane neza cyane.